kwa muko. Wewe uteka umunyu ngana gutya nkandi. Si wowe baza. Ni wari kwihanganya urugwawe mu kwihanganya. Uri kwihanganya sheri reka mu bwiza.
kwigisha umukozi uraca mu gikarbo wa museseye deja ngiwe ndaha urabizi ko ndi kuri saluna sose ndisabwe bivuje kwita mu mvandimwe nako nari kubwira hanyuma se kubwira byamukoreye buri anari kugera nta murembe uko ameze ese uri umwana wawe se umwana wanjye nta kuvana no ari hawa ryanje niki kuburyo wumva uhangaye umukozi wanjye ariko umukozi wanjye bari mu nshingano zanjye mu gihe ari hano wibuke akagize ikibazo cyacyo cyose twagize twakibaza twumvikane twamuvuze yego ariko no kubahobera nase niki nabyo nzanye umutekano sinawe wabikemura Asa shere kangu basi. Ichiwazo nuko hovera. Uwe na kuna kuhovera. Uku kuhovera na mwa ichiwazo koko. Aya wenye hoverisho. Tabisha. Kumawea ya ichiwazo. Kukona vishaka. Kukati ya isu mwovera. Esu ndi kangu basi. Ii parupe su ndi waikuwe. Waiku za kiara. Sije njenje. Njenje ndani bijezgo. Kona ina wenye mchumbi na parupe. Asa ningo mwenye wika hundara. Unarese usiga ufite kindi cyumba ubika hehe mu kuki mukozi ubikaho aho mbika inkweto inkweto parfait mu nkweto ubwire mu cyo kimukozi ase kwa byibajijeho cyane byatekeye kibazo none ni gute ufite parfait ntazi ngiyewe hanyuma so urashaka kunyigwa nawe ukayitera mbese si twiterana okay so ndaza kwigwa nawe nyine iri hehe iri he mbese ngiye mu kazi njye kwireba mu cyo none reka njye kwireba mu cyo kimukozi ariko nayisangamo ni mu nkweto nta yirimo ndabizi neza icyo cyumba cy'umukozi ngiye yigenda mu kangara nikabikanga ukinyuma ubundi wakinyuma niba sisigaye uca mu gikara aho umukozi arara kandi ugomba gucaho icyumba cyawe cyegereye bishatse kuvuga iki se ase shere nakubwiye ngo ngiye usubire mfata nk'umuntu none ni nakaga parfait k'igihumbi kuva rya ari wagura ako se parfait zose parfait zose y'igihumbi y'igihumbi ubihagazeho ukitira parfait y'umukozi koko ako se uyu mukozi nayite he iyi ni yanjye niyiguriye urabona nyoberewe parfait kuri igihumbi ndigura 2 cyangwa 10 cyangwa 15 ego parfait ni y'umukozi Nago akitera parfait. Nago agura parfait igihumbi. Ase parfait kwigira ikibazo basi, sibyo? Aho kumva mu bwire. Ndaramuka nsanzi parfait mu cyumba cy'umukozi. Ndamutwika kandi imyenda wayiteyemo, ndayitwika. Karabaziza ubusa. Nadia, hello sister. Hello. Hano, umukozi yabanishije umutwe. Chaswe, mugabo nyine cyagiye nari mbonye agiye gukaza adafite mudu nzima. Ameze gute? Kibira ngombwa nyine ko tuvugana gatoya. Umva se mbaro nsire ngufite amakuru. Hano hari ibiryo bitumane yanjye ndagutekera neza. Hano hari ibintu giye guteka. Mbaro uze ngutekere. Masaha ntacyo sisindaza nimugoroba nasoje indi mirimo kandi umva ntekere ibiryo byiza biryoshye urabizi igusha sawa Nadia Bewa shano Bewa mabuza Wa masaha wagende warukiha Shambabuje uza abantu buzuye none rera no kuntu meze ubwo surumva naye kujya kurwanana Ese wagiye mu mpande usurutyo Ntakagira umubwira ko nagutwitse Uranyumva neza Ntabwo nzabivuga mu muri Uvuga ngo iki Kunyina amazi yamenetse Umukobwa mwiza cyane None se nguve guhaba iki Bifata ariko ngeze ndabifata. Ututu nawe se twahashye. Nitwe twagutindije amasanga nakuriyo. Mwese mabusha. Rega hari huzuye y'abantu kandi ako buretse gato. Umugabo wanjye yaciye mu gikari arakubura. Kandi ntamenyere kugenda ari amasaha ku kazi. Bivuze ngo bamufitanye gahunda ari bamvu batinze. Za telefone yamuhamagaye. Tura telefone yamuhamagaye. Gahunda sa kure dona n'imifuka ngira.
Oya nacyo simfite umuntu usigaye gucunga hariye. Ubwo ibintu byose wakuriye muri uno muhanda kuva rujya ku isoko. Nta kibazo pe. Nta kibazo? Nari buze kumubaza gusa nyine nago nge na boss nango ndanubwo ndanamubona. Ibyo tubire. Muvandi mwagiye gusa ku nzu. Genda uteke neza. Ifiriti nyinshi pana twaturaye twanyu tubiri muryano uranyumva neza musima buja kumbiteka nubundi bigapfu busa waretse ni nduhaha subiza ni nduhaha mabuja ni wowe neza ni wowe nose kubizura ambaze iki uri kuburana nanjye mba mubwire uteke ifiriti nyinshi muvandimwe wangera rya prise twumvikane uteke n'umuceri w'ipilaw na ya pilaw isumuhondo uranyumva neza ibyo byose urabiteka kuri kundeba gutyo Ngafata igendo ujye guteka. Uranyumva neza? Uranyumva? Ciao gende. Hello? Eh. Yahubona nje kwa magana mbabwira ko nakibonetse bibaye ngumwe ko njya n'umuntu kwa muganga mfite umurwayi mu rugo rwose urenge. Eh. Uya nababwira nyine nka nyuma sasita kari gomba gera cyangwa se tukabyimurira nejo nta kibazo. Eh nta kibazo. Sawa murakoze. Eh nishimye byo kubwireze ku ntaha nzanira imbuto n'uburi cyane cyane imbere kitaye ku mbebe. Babara n'ubyibagirwe. Sawa nacyo ndabizana. Eh Mbwa gatebo, ngwino hano, ngwino. Ufite mbicyaho ngaho? Mfitemo karoti, intoryi, ibitunguru byanjye rwose n'iby'uyu munsi n'imboga, imboga ni iz'uyu munsi nibwo ngiva kuzisoroma, ni nziza rwose bose, ndetse n'imineke iryoshye cyane. Urashaka se tubaye bose? Imineke ni ubuhe bwoko? Ni poyo, ni goromisheri, ni kabaragara. Imineke yanjye rwose ni goromisheri yayindi yerera mu gishanga, umuneke weze rwose bose, nta perezida wutumaho akawuryaho rwose. Uravugisha ukuri? Ni ukuri rwose bose. Reka turebe nta kibazo. Ni myiza, imeze neza, isa neza, iraryoshye. Uzi imineke yawe nangahe koko wa mubyeyi? Imineke yanjye iraha amabibiri rwose bose bitewe. Amafaranga ibihumbi yose? Ibibiri, urabona rwose, urabona siteze neza rwose, ni yayindi yerera ku gitoki, ntabwo ari yayindi batara bibiri. Ngo nkubwize ukuri. Basi reka nguhe 600 birangire nta kibazo rwose. Oya, oya bose, nawe waba nk'aho waboncuye umugongo kandi urabona ni ukwirirwa tubunga. None se nguhangahe nyine? Bose, amake rwose wama nka 800 nta kibazo ndayemera. Reka nguhe 700 tugure nta kibazo. Oya bose 800 rwose ugende ujye kurya imineke. Nani y'ubugira ngo ndayafite? Kamanze ndebe rwose ariko nta uri guhenda. Ni imineke myiza bose ntabwo ubibona. Nta kibazo irahiye neza nta kibazo. Irahiye rwose. Ariko ko nsanze idahenda azaguhiga nkayigarura. Bose nawe rwose naha bose baranze bazi ko ndi umucuruzi mwiza cyane. Nakira. Nakira rwose. Bose mwashatse mwajya munanyera n'uturaka iwanyu haza nk'abamesera hanabafurira ibintu byose. Oya nta kibazo ho muri tuzajya tugura ubutaha aho kujya uzana n'ibindi bintu byinshi kandi uhinduranye ibigurishwa. Bose mushatse ni ukuri mwajya mundangira n'ibiraka byo kumesa no gukora amasuku n'akazi ko mu rugo nakemera. Karangiye.